Nagani saa sita zo kuri wa gatanu tariki ya 15 Mutarama mwaka wa 2021 mu kagari ka Kamuhoza mu murenge wa Kimisagara ahubakwaga inzu zizamuye ibikuta birebire za umbere y'imfura Alphonsine aho bivugwa ko byakorwaga huti kuko nyiraya mazu yaretsaba icyangombwa cyo gusana wahitamo kuzamura inzu yo hejuru aribyo byabaye inandaro y'impanuka y'abantu 10 baguriwe n'urukuta bamwe bagakomereka undi ugarukwaho ni umuntu bavuga ko we izuru rya ryavuyeho twari turi hafi yaho bubakaga mu kazi twumva ikintu kikubise hasi twumva abantu bavugije induru turazamuka tugeze aho byari bibereye dusanga igikuta kigwiriye abantu ubwo nta bindi twahise dukora twahise dukura amatafari n'imbaho zose bakoreshaga byari byagwiriye abantu dutangira kubikuraho dukuramo abantu byafashe Ugiranyije twakuyemo ndumva abantu bavuyemo ari 10 bakomeretse ariko akaba harimo umwe bikabije cyane ushobora kuba yakomeretse bikaze bikomeye cyane kuba yavuyeho izuru wenda hano igice kimwe abandi bagiye bavunika amaboko amaguru Impanuka yaba yatewe n'ubwubatsi butujuje ubuziranenge. Kurinda abaturage cyakorwa twasaba leta ibishinzwe kugizamuka n'ubwo yaha abantu ibyangombwa igakomeza gukurikirana aho yatanze ibyangombwa kuko ikareba ibyangombwa yatanze ko ari byo birimo birakorwa ndumva ari cyo twasaba. Ari bamwe bavuze yuko atari n'ubwa mbere aba haguye. N'ubwa mbere haguye nabwo nayindi hafi kuko nkorera hafi yaho n'ubwa mbere cyaraguye ariko kigwa abantu bose bitajije kubera ko cyari kitaragera hejuru kibasha kuba cyafata umuntu ntabwo yavunitse cyane we yagiye kwa muganga aragaruka n'ubu ngubu kiguye nawe akiri mu buriri atarabasha kugira icyakora icya mbere cyari cyaguye nyuma y'iminsi 4 niba atari 3 nibwo cyongeye kugwa. Icyifuzo nyine ni ukubwira ababishinzwe ibintu by'ubwubatsi bakajya bakurikirana ibyangombwa batanze kuko ariko birimo birubakwa kuko batanga ibyangombwa ugasanga umuntu ngo yahawe icyangombwa ariko akaza agakora ibintu bya huti bitajyanye n'icyangombwa bamuhaye ni ukuzamuka bakajya bagera kuri tere bagahasura rwose Iyo ni ikibazo nyine nawe urabibona mu biri bino bihe ubwishingizi ni ikibazo n'aba ngaba kuba baje gushakisha nyine impanuka nk'izo ngizo zikaba ariko ubwishingizi bugomba kubaho ubwo bitoroshye n'ubwa mbere haguye nabwo nayindi hafi kuko nkorera hafi yaho n'ubwa mbere cyaraguye ariko kigwa abantu bose bitajije kubera ko cyari kitaragera hejuru kibasha kuba cyafata umuntu ntabwo yavunitse cyane we yagiye kwa muganga aragaruka n'ubu ngubu kiguye nawe akiri mu buriri atarabasha kugira icyakora icya mbere cyari cyaguye nyuma y'iminsi 4 niba atari 3 nibwo cyongeye kugwa twari turimo twubaka nyine ni ukuvuga ngo nubwo ntari ndi hano nari ndimo kubaka kuri wa rukuta rwo hepfo ariko twari turimo twubaka tugiye kubona tubona kiraguye nyine iratugwira ntago ndababara ntago ndamenya umubare wabo ni benshi aba bubakaga hano bose kuri uru rukuta bose cyabafashe ni ibigaragara urukuta rungana gutya rudafite inkingi mo hagati nubwo ataba ari koroni ihagaritse ya beto ariko ukabona ko harimo inkingi kuko hari henshi byubakwa ariko ukabona ko inkingi irimo Bakomeza bavuga ko baza babizi neza ko ari amabura kindi mu gihe ubwabo nta bwishingizi bagira cyangwa baba bakoresha ko ntabwo baba babageneye Iyo ni ikibazo nyine nawe urabibona mu biri bino bihe ubwishingizi ni ikibazo n'aba ngaba kuba baje gushakisha nyine impanuka nk'izo ngizo zikaba ariko ubwishingizi bugomba kubaho ubwo bitoroshye twasaba leta ibishinzwe kugizamuka n'ubwo yaha abantu ibyangombwa igakomeza gukurikirana aho yatanze ibyangombwa kuko ikareba ibyangombwa yatanze ko ari byo birimo birakorwa reka nkubwire kubera ibihe bibi dufite ibyo by'ubwishingizi ntabwo dufite
kandi nawe uri umuturage usanzwe n'iki kubona ubwishingizi utari muri kampani cyangwa shansi ikomeye kandi ari amashansi yakomeye nubwo anayinjira mu menshi cyangwa nari amakampani wasanga hafi ya bose nta bwishingizi bafite none ubu nakubwira ngo hariya niba ntabwo ushinganye ubuhari ngo ntabwo najya gukorayo kandi igifu ukimbaza Umukozi ushinzwe inyubakire mu murenge wa Kimisagara Bayingana Charire yagarutse kuri risanganye ry'iyi manuka avuga ko kubera kubaka basiganwa n'igihe kandi imvura imaze iminsi igwa ngo ndetse nihanakurikizwe n'amahame tekinike ko byo byatumye uru rukuta rugwira ababubakaga Murakoze nitwa Bayingana Charire akaba ari byo ushinzwe ubutaka imiturire n'ibikorwa remezo mu murenge wa Kimisagara Muri make mwatubwira ibereye hano n'icyaba giteye impanuka na victime zaba zabonetsemo iyi nkuru iyi mpanuka tuyimenye mu kanya nka saa sita n'indi minota duhita tuhagera mu kuhagera tuje dusanga abakozi bakoragamo hano batubwiye ko bageraga ku munani dusanze imodoka ibajyanye kwa muganga ariko nta aho twagereye ntawe wari wakwitaba Imana nuko rero tugerageje kwinjiramo kugira ngo turebe icyaba cyabiteye dusanga mu by'ukuri harimo kubaka navuga ngo mu buryo bwa huti noneho umuntu agerageza kumenya nimba n'ibyo bari kubaka byaba bijyanye n'ibyo baba baremerewe kuko bari bafite uruhushya rwo kuvugurura rwatanzwe n'akarere hanyuma ubwo kuko twari tumaze kubura ibishushanyo rero bigaragaza inyubako n'uburyo bari kuzubaka bibaye ngombwa ko dushaka ibishushanyo batanze basaba ibyangombwa byo kuvugurura dusanga iyi nzu yagwiriye abantu n'ubundi ntago nta ruhushya bari bayifitiye byo kubaka icyo rero cyo kuba batari bari kubaka inzu badafitiwe uburenganzira bwo kuba bakubaka nkeka ko bari bari kubaka bimeze nk'aho bari kwiyiba bituma bayubaka na speed irengeje uko umuntu asanzwe yubaka nkuko namwe mwabibonye nta nkingi irimo nta nkuta mu nkuta zose za z'iyi nzu harimo igice kimwe cyagwiriye abantu nta na rumwe ubona rugoroye zigiye zihengamye no kuba noneho banabyubakaga mu mvura muzi iminsi imaze iminsi igwa imvura birashoboka ko bubakaga bagerekaho amatafari ku isima itaruma cyangwa no ku cyondo kitaruma cyane ko n'amatafari yubakishije ibyondo bikaba byagendaga bisa nk'aho bihengama ku buryo nimba hari ikintu cyabikomye byari byoroshye kuba byahita bigwira abakozi bari hasi cyangwa n'abari kugikwa bari kubaka mu by'ukuri rero mu magambo makeya bubakaga mu mvura basiganwa no kubaka ibitajyanye n'ibiri ku cyangombwa bahawe noneho bakanubaka navuga batubahiriza amahame tekinike kuko bari barimo barasiganwa n'igihe nkeka ko ibyo ngibyo izo mpamvu arizo zaba zatumye hari n'iyi mpanuka iba none murasaba iki turibanda kuri kote tekinike mwasaba iki aba ngaba bubakisha n'iki basabwa kugira ngo bashe kurinda abakoresha babo abubaka cyane cyane wenda twavuga nka ba nyir'umushinga cyangwa se nabo babahaye akazi hari nk'umwenjeniyeri tuvuge wenda waba uri kubakisha urumva hari amahame yaba tekinike akagombye kumuranga yaba atari kubahiriza nimba uri kubakisha wenda amatafari icyondo ukaba uri kugereka kubaka metero eshatu enye utaretse ngo na ya sima cyangwa cya cyondo washyize hagati y'itafari n'ikindi kibona umwanya wo gukurura bifate ukagendera kuri speed nyir'umushinga yagushyizeho wenda bitewe n'ibyo ngibyo ari kubaka nta cyangombwa abifitiye nk'umuntu ubizi w'umutekinisiye wakagombye kugira inama nyir'ibikorwa y'uburyo ibintu bikorwa mu buryo bitateza abantu impanuka uvuga aho ni ku ruhande rw'uwari urimo kubakisha ahangaha noneho nawe ku ruhande rwa nyir'umushinga ntabwo wakagombye kubaka ikintu nk'iki ngiki uba uri gushyiraho amafaranga ubizi neza ko nta cyangombwa ubifitiye biba biri no muri risike n'ubu niyo kitagwira abantu tukabimenya
twari buzaze nubundi tukagenza twasanga icyo yubatse nta cyangombwa kifite nubundi cyarakajagari cyari buveho urumva icyo ni igihombo kitari ngombwa noneho ku ruhande nanone rw'abakozi haba hari ikintu kimaze kumenyerwa yuko cyambere ari amakuru abakozi bari barahangaha nubundi bayibonaga ko bari kubaka niyo imvura yabigwa bigahenga ababibona ariko ntibatanga amakuru y'ikintu gishobora kwangiza ubuzima bwabo abo nabo nubwo wenda baba baje gukora kugira ngo bahembwe ariko nubwo yagira ubwoba wenda bwo kubwira umukoresha we bitewe n'uko wenda yakeka ko yamwirukana ubuyobozi burubatse kugera ku isibo yakagombye gutanga amakuru nubwo wenda bayanga ko bimuturukaho ariko agashaka ubundi buryo yanyuzamo ayo makuru ashobora gutumekeza nk'iki kitaba icyo rero cyo kuba batari bari kubaka inzu badafitiwe uburenganzira bwo kuba bakubaka no kubaka ibitajyanye n'ibiri ku cyangombwa bahawe noneho bakanubaka navuga batubahiriza amahame tekinike kuko bari barimo barasiganwa n'igihe bari bari kubaka bimeze nk'aho bari kwiyiba bituma bayubaka na speedi irengeje uko umuntu asanzwe yubaka nkuko namwe mwabibonye nta nkingi irimo nta nkuta mu nkuta zose z'iyi nzu harimo igice kimwe cyagwiriye abantu nta na rumwe ubona rugoroye zigiye zihengamye no kuba noneho banabyubakaga mu mvura muzi iminsi imaze iminsi igwa imvura birashoboka ko bubakaga bagerekaho amatafari ku isima itaruma cyangwa no ku cyondo kitaruma cyane ko n'amatafari yubakishije ibyondo bikaba byagendaga bisa nk'aho bihengama ku buryo nimba hari ikintu cyabikomye byari byoroshye kuba byahita bigwira abakozi bari hasi cyangwa n'abari kugikwa bari kubaka umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamuhoza Sibomana Josephine yasabye aba bakozi ko ngo ko bajye basaba abakoresha babo kubashyira mu bwishingizi bw'impanuka natwe tumenye none ahangaha amasaha sita naba n'umuntu waje agura ahangaha muri uyu mudugudu wa Busasamana arubaka ashaka icyangombwa cy'akarere cyo gusana ubwo rero ibyo yubakaga ibyo bigwiriye abakozi barimo bakora harimo abakozi benshi abafundi n'abayede poro dufashe twabajije abantu bari barimo babakoresha n'abari barimo bakora ahangaha batagwiriye n'iki gikuta batubwiye ko ari abantu ni icumi harimo abayede umunani n'abafundi babiri ntibakigwiriye ubutumwa nagenera nk'abaturage bacu icyo nababwira ni uko ahantu hose azajya bajya kwaka akazi bagomba kuza babanza bagashaka ubwishingizi abakoresha babo bakabaha ubwishingizi mu gihe bagize ikibazo bakaba babona uburyo bwo kwitabwaho bakavurwa saha gusa humvikanye impanuka nk'izi aho usanga hasabwa icyangombwa cyo gusana ugasanga uwubaka ahisemo kuzamura inzu nshya mu gihe ubuyobozi budahwema kubibutsa gusaba ibyangombwa by'ubwubatsi kandi bakanakurikiza imyubakire ihwanye n'icyangombwa basabye bigamije guca imyubakire y'akajagari Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV, Umoja wa Kigali.
Thank you.